twasoje. Iki ni gitondo cyo dukomeje gukurikirana nkuko bisanzwe. Nanafungiye kandi subscribe kuri channel kugira ngo dukomeze tubane. Uyu munsi uko mu bisanzwe nene nabasezeranije ko tuzarebera hamwe imirenge ikennye cyane kurusha indi hano mu Rwanda, nyuma yo kwategurira video y'uturere icumi dukennye cyane kurusha utundi hano mu Rwanda. Uyu munsi ngiye kukuzanira imirenge icumi ikennye cyane kurusha indi hano mu Rwanda ndetse naho iherereye. Uyu munsi ntabwo nza gutinda cyane kubera ko nta n'umwanya mfite wo kuza gutinda, niyo mpamvu uza kugenda niruka cyane kugira ngo tuze kurebera hamwe iby'iyi mirenge. Ntujye kure, uze kureba umurenge wawe aho uri. Ese umurenge wawe uraza kwisangamo muri iyi mirenge ikennye cyane kurusha indi hano mu Rwanda? Simbizi, n'icyo usabwa ni ukuza gukurikirana ino video mpaka igejeje ku musozo. Nanagusabye wakora subscribe kuri channel kugira ngo dukomeze tubane, kubera ko ni support uzaba umpaye umuvandimwe wo uri kureba ino video, kugira ngo untere imbaraga zo kugira ngo nkomeze nkore ibyo ngomba gukora. Iyi ni Top 10 kini gitondo TV. Komeza ubane natwe ukanda subscribe. Reka twikomereze ku mwanya wa cumi. Turahera ku mwanya wa cumi tumanuka tugeraza kugera ku mwanya wa mbere ku murenge uyoboye undi cyangwa se uyoboye indi mirenge ikennye cyane hano mu Rwanda. Njye naguteguriye imirenge icumi, imirenge 116 igize u Rwanda. Njye naguteguriyemo imirenge icumi ikennye kurusha indi. Turahera ku mwanya wa cumi turaza kugera ku mwanya wa mbere. Ntugire ubwoba cyangwa se ngo ujye kure utarebye ino video, wasanga umurenge wawe nawe uba muri ya mirenge ikennye kurusha indi mirenge ariko ukaba utabizi. Ku mwanya wa cumi, turasanga umurenge uri mu karere ka Ngororero, ni umurenge bita Muhanda. Uwo murenge akaba ari umurenge uri ku mwanya wa cumi mu mirenge ikennye cyane kurusha indi hano mu Rwanda. Ndiruka cyane, murabizi ko ibyanjye ntabyo gutinda. Turajya ku mwanya wa cyenda. Ku mwanya wa cyenda turasanga umurenge wo mu karere ka Gisagara. Mu karere ka Gisagara, aka ni akarere kari mu ntara y'Amajyepfo. Aka karere rero kakaba gafite umurenge bita Gishubi. Gishubi rero akaba ari umurenge wa cyenda ukennye cyane kurusha indi mirenge iri hano mu Rwanda. Reka twikomereze ku mwanya wa munani. Ku mwanya wa munani turasanga umurenge uri mu murenge wa Hombo uri mu karere ka Rusizi. Benshi barawuzi umurenge, cyane cyane ko urimo abaturage basa nkaho bihariye bari hakurya y'amazi batuye mu kirwa. Uyu murenge rero ukaba urimo abaturage benshi bakennye nkuko bigaragara hano kuri uru rutonde twabakoreye. Reka twikomereze ku mwanya wa karindwi. Ku mwanya wa karindwi turasanga akarere, umurenge wo mu karere ka Rubavu. Ni umurenge wo mu karere ka Rubavu. Ku mwanya wa karindwi ni umurenge bita Cyanzarwe cyangwa se Cyanzarwe, akaba ari umurenge wa karindwi mu mirenge iyoboye indi hano mu Rwanda. Baturage kuba ifite abaturage bakennye cyane kurusha indi. Ku mwanya wa gatandatu, turasanga umurenge n'ubundi wo mu karere ka Rubavu. Umurenge wo mu karere ka Rubavu bita Busasamana. Busasamana nawo akaba ari umurenge usa nkaho ufite abaturage bakennye kurusha indi mirenge hano mu Rwanda. Kuko nayibabwiye turi kugenda tuvuga imirenge tumanuka, turaza kugera no ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere aho tuza gusanga umurenge urusha indi yose hano mu Rwanda mu kugira abaturage bakennye cyane kurusha abandi. Reka twikomereze ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane turasanga umurenge wa Nkomane. Umurenge wa Nkomane uri mu karere ka Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo. Aha niho dusanga uyu murenge. Umurenge nawo ukaba uri ku mwanya wa kane mu mirenge ifite abaturage benshi bakennye kurusha abandi hano mu Rwanda. Ndatekereza ko ukomeje kugubwa neza wumva ino video unamenya aho umurenge wanyu uherereye. Ndatekereza ko kwisanga kuri uyu murenge byo ntacyo bitwaye. Icya mbere ni ugukora mugashyira hamwe nk'umurenge cyangwa se mugashaka n'ubufasha buturutse
mu karere kugeza ubwo namwe umurenge wanyu utazongera kuza kuri iyi liste ejo bundi nibasohora indi raporo. Reka twikomereze ku mwanya wa gatatu. Mwanya wa gatatu turasanga umurenge wo mu karere ka Rutsiro, aho ni mu ntara y'Iburengerazuba. Turasanga umurenge bita Rusebeya. Umurenge bita Rusebeya nawo ukaba uri ku mwanya wa gatatu mu mirenge ifite abakene benshi hano mu Rwanda. Reka twikomereze ku mwanya wa kabiri. Mwanya wa kabiri waratekereza ko hari uwe murenge. Reka nze turebe uko bintu biza kugenda, kuko hari cyari umwanya wa kabiri, cyari umwanya wa mbere. Nizere ko umwanya akarere kawe cyangwa se umurenge wa butaza kuza kuri uyu mwanya. So reka twikomereze. Murabizi ko twahereye ku mwanya wa 10 aho twasanze umurenge wa Muhanda uri mu karere ka Ngororero mu ntara y'Iburengerazuba. Tukaza tukabona ku mwanya wa 9 umurenge wa Gishubi mu karere ka Gisagara. Tubona ku mwanya wa 8 umurenge wa Nkombo uri mu karere ka Rusizi. Ku mwanya wa 7 tubona umurenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu. Ku mwanya wa 6 tubona umurenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu. Tubona umurenge wa Nkomane mu karere ka Nyamagabe. Tubona ku mwanya wa 3 umurenge wa Musebeya ku mwanya mu karere ka Rutsiro. Reka twikomereze ku mwanya wa 3. Ku mwanya wa kabiri turasanga akarere ka Ngoma. Mu karere ka Ngoma harimo umurenge bita Jarama. Jarama akaba ari umurenge wo mu ntara y'Iburasirazuba, ariko ukaba ari mu karere ka Ngoma. Ukaba uri ku mwanya wa kabiri mu mirenge ifite abakene benshi hano mu Rwanda. Dukomeje cyane ku mwanya wa mbere. Urutonde rwacu uko twarumanuye nuko nguko. Tukaba tugeze ku mwanya wa mbere, aho tuza gusangaho umwanya wo mu karere ka Rusizi cyangwa se umurenge wo mu karere ka Rusizi. Akaba ari wo murenge uyoboye indi mirenge yose. Yaboye indi mirenge yose ikennye cyane kurusha indi mirenge hano mu Rwanda. Ubu utuye mu karere ka Rusizi, uratekereza ko ari uwe murenge ukoresheje ijisho ryawe? Uratekereza ko ari uwe murenge urusha indi mirenge aho mu karere kanyu? Ukaba ukennye cyane kurusha indi mirenge aho muri ako karere kanyu? Ndabizi ushaka kuwutekereza ukawubura, ariko ndaje nkukubwire ni umurenge wa Butare. Umurenge wa Butare akaba utuye mu karere ka Rusizi. Akaba ari umurenge usa nkaho ufite abakene benshi cyane. Akaba ari wo unayoboye imirenge hano mu Rwanda ifite abakene benshi cyangwa se abaturage bugarijwe n'ubukene bwinshi cyangwa se bukabije hano mu Rwanda. Kuko twayibabwiye duhereye ku mwanya wa mbere, twahereye ku murenge wa Butare tujya ku murenge wa Butare mu karere ka Rusizi, tujya mu karere murenge wa Jarama mu karere ka Ngoma, tujya ku murenge wa Rusebeya mu karere ka Rutsiro, Nkomane mu karere ka Nyamagabe, turakomeza tujya ku murenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu, tujya mu murenge wa Cyanzarwe mu karere ka Rubavu, turakomeza tujya mu murenge wa Nkombo mu karere ka Rusizi, turakomeza tujya mu murenge wa Gishubi mu karere ka Gisagara, turakomeza n'ubundi tujya mu murenge wa Muhanda mu karere ka Ngororero. Ngayo nguko iyo niyo mirenge igize igihugu cyacu, ariko ikaba yugarijwe n'abaturage bakennye cyane kurenza indi mirenge yose hano mu Rwanda. Mwakoze cyane kudukurikira ikindi gitondo TV. Mukomeze mukande subscribe kugira ngo dukomeze tububane.